Niwe wimika jetara niwe wimika Gakura vami kungwama Akimika vande Yakuya sauri kungwama Imika Dawidi Niwe wimika angimana Niwe wimika Amen, amen. Lakita ya so benewa Amen. Tangu ya so mene fodarai Niningiwa ya so sebone kuta Hayamando gorori ya Nyiringa bakababwira ngo Imana yasihabwe umugisha kuko ari yo ibikwiriye Irembo ryera TV Irembo ryera TV Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'Irembo ryera TV badukurikira umunsi kundi tukomeza kubana nabo tubasuhujeho muri mu mpande enye z'isi zitandukanye abari ku mugabane w'i Burayi bari ku mugabane wa Australia bari ku mugabane wa Amerika bari ku mugabane wa Asia ndetse na Afrika dutuyemo tubasuhuje cyane cyane ndetse n'abari mu Rwanda tubamo tubasuhuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro ya Yesu akomeza abane namwe aho muri turi kumwe hano ngano umukozi w'Imana umugaragu w'Imana yitwa Maniragena na Francoise cyangwa se azwi ku izina rya Fanny ntago yubatse akunda Imana n'umuhanuzi kazi n'umukozi w'Imana n'umunyamasengesho Imana yamukoresha mu buryo butandukanye cyane afite ubumya bwinshi agiye kubaganiza cyangwa se ibyo Imana yamukoreye mu buzima bwe afite byinshi Imana yamugejejeho cyangwa se ibyo agikomeza kugeraho mu buzima bwe bwa buri munsi Fanny tuguhaye ikaze urakoze cyane waramutse neza se mwaramutse neza amakuru ni meza Yesu nashimwe nisahimbazwe twishimiye kukwakira hano ngaha kuba turi kumwe nawe hano ngaha ni namwe murakoze yego None Stefani nshaka kukubaza ikibazo mbere yuko dutangira urabona turi kumwe nawe hano ngaha mu cyumba uri gusengeramo cyangwa se aho twasanze uri gusenga twumva byinshi Imana igukoresha ku mpano y'ubuhanuzi ndetse na byinshi Imana igukoresha ku bijyanye no gusengera abantu gusenga mu buryo butandukanye Fanny niki watubwira kuri ibyo bintu Okay Imana igi nkoresha mu buryo butandukanye ni ibintu yagiye mbwira kenshi ikambira ko izankoresha iby'ubutware kugeza rero n'aya magingo Imana yampamagaye akaba ari yo nkorera akaba ari impamvu mwasanze ndi gusengera ahantu yego udatangira tubwira ubuhamya uwaririwe uri uyu munsi none n'uwo uri kubawe mu minsi iri imbere ubuhamya bwe bumeze gute bwubakitse gute urabutangira tubwira gute ikaze umwanya ni wawe uduha ubuhamya kandi usharinga abantu ibyo bashaka kumva ubuhamya kandi bwuzuye Imana igumisha cyane twishimiye kukumva murakoze ko bababwiye nitwa Maniragena Francoise ariko nzi ku izina rya Fanny na mu buhamya bwanjye ngiye gutanga ndashaka kubabwira ko hari aho Imana ikora umuntu hari naho imugeza navutse nk'abandi bana vukira amezi 9 nk'abandi bana mbaho bigeze igihe biza kuza kuba ngombwa ko datumbyara aza kuza kuntanga muri Nyabingi uko abandi bajya imbere y'Imana bajya gushima Imana njye abanjanye imbere yo kugira ngo bajye kuntanga kuri Nyabingi yego muri ubucyo gihe rero papa umbyara akimara kuntanga mama ntabwo yarahari haraho yarajyagiye kuzana amazi asanga datumbyara amajije kuntanga akimara kuntanga mama aje abona ntangiye guhindura ubundi buzima mu mateka atarazi amashije guhindura ubuzima amaje kubona ndi guhindura ubuzima yibaza icyo ndi kuba abashije abamuruta bamubwira yuko ngo ayingwara biti ngonga ariko ntakamenye ikibazo naba narahuye nacyo arangije avuza indwara biti ngonga muri uko kumvuza yarafite musaza wa yaratwite inda ya musaza wanje unkurikira amvuza na wamutwite bigera ubwabyara bavuga ko ari indwara biti ngonga musaza wanje aravuka amajije kuvuka aza kuza kugira ikibazo cyo kubura amashereka ukiraho ngo ufani ese wowe na musaza wawe murutanga imyaka ingahe we yavutse ryari wowe uvuka ryari turutanaho imyaka 2 yego navutse 93 yego we yavutse 95 okay urakoze nta kibazo wakomeze aravuka amajije kuvuka mama baramubwira ko agomba gushaka umuti wo kugira ngo abone amashereka ya musaza wanje barangije bamuzanira umuvuzi bakimara kumuzana byabaye ngombwa yuko umuvuzi acyagira aramubwira ngo ngiye kukuvura ariko nimara kukuvura uko biri kose nzaguha umuti inshuro eshatu bwa mbere arawumuha ubwa kabiri nabwo arawumuha ubwa gatatu yaje aje kumubwira ati ni ugukoropa mu nda ibyo wariye bikarangira
bari baramubwiye ko arukuro bamuroze rero bigeze igihe amaje kuvuga gutyo aragaruka bwa kabiri n'ubwa gatatu gatatu yasanze amazi ari hanze wa muvuzi maje gusanga amazi ari hanze aravuga tuko biri kose aya masindi buyakoreshe ahubwo ndibuze umuncakire andi mazi aya ngari buze gukora ikindi kintu cya hano mu rugo kuko sindi buyakenere rero famiye yo kwa papa niyo ajya kuzana amazi harimo mukecuru byara data amazi barayazana arangira avuga ngo uyu muti nta wundi rubukoreho keratsajya wajye nyine uri bukoreshe ndanawitekera akimara kuvuga gutyo amazi barayazanye arayateka amajije kuyateka ashiramo wa muti amajije kuwushyiramo ahereza mama bamara unwa amajije kunwa arangije hamagara papa aramubwira ati tubyaranye imbyaro zingahe ndamubwira ati n'eshatu anshi aramubwira ngo uko biri kose nubwo bwose ari imbyaro eshatu bigiye kuba ngombwa ko abana banje baregwa nabi ariko bazabaho ariko papa ntamenye ikibazo kigize ute kirimo kigiye kuba bigera ubwo abona mama ava mu mubiri amubwiye gutyo amashe kumubwira gutyo bahita bafata uwo muntu wari uje kuvura mama baramubwira ati nta kundi utwiciye umuntu nta zindi komantari ubu ngubu natwe tugiye kukuzirika bamusiritse amaboko bakimara kumuzirika amaboko barangira bavuga ati reka njye ntimume kuriya mutura mubyeyi yanyweye mumpe ku wanjye uri mu gafuka niko babikoze barawumuha bakimara kuwumuha na warawu ya umwe azi kumutari muzima nta kibazo bajya kwabona yikubise hasi nawe abarapfuye muri ako kamwanya n'umurambo wa mama ukira aho ngaho rero nawe akimara gupfa byabaye ngombwa ko umuryango wo kwa data wose baza kuwutwara ubwo ni ukuvuga ngo mama barapfuye n'umuvuzi we nawe barapfuye nawe yahise apfa arangije baramubwira ati nta kundi umuntu wacu birarangiye rero umuryango wo kwa papa muri ako kamwanya baje kuwufata bakimara kuwufata barawujyana bagezeyo baraburana bakiburana bashakisha umuntu wazanye amazi basanga ni mukecuru ubyara papa niwe wazanye ayo mazi akimara rero bakimara kubona ari we bahita bavuga tuko biri kose ntabwo uyu muntu ari we wabikoze ahubwo umuntu ikibazo cyaturutse ku bantu bazanye amazi bakimara kuvuga gutyo babwira datumbya baramubwira ati ntakunde rero tugufunge cyangwa tujye kuzana umuntu wabikoze baravuga arababwira ati reka ntago ngomba kujya kumuzana ahubwo igifungo yari gufungwa njyewe nimukimfunge arere abana rero twakomeje kubana na famiye yo kwa data irakomeza iraturera bigera ubwo tuza kuza guhurika n'ubuzima butari bwiza ubuzima twaciyemo bwari bubi atari ubuzima nyine bwatuma umuntu agubwa neza njyewe rero byageze ubwo ndwara n'amafunja ndwaramaga majije kubirwara igera igihe hashize igihe dataza kuza gufungurwa akimara gufungurwa ubwo ngubwo araza hashize indi minsi ahita azana undi mugore atitaye kureba ubuzima twari turimo mashije kumuzana ubwo ngubwo biba ngombwa ko tujya kubana na muka data ariko tukabana avuga ko ari twebwe twangiriza ibyiwe byo mu rugo rwe bikongera bigatuma dusubira kwa mukecuru ubyara data tubana nabo bigera ubwo papa naje kugira ikibazo arankubita ankubise umutwe wanjye uburaturitse mu guturika byaje kuza kuba ngombwa yuko bavuga ati umwana uramwishe bakima kumubwira ngo aranyishe bamwe bahita bahamagara ku mukecuru ubyara mama yari ari mu Mutara baramubwira ngo noneho uvuga ko umukobwa wawe yapfuye ariko noneho n'ababyaye baramukurikiye mukecuru ubyara mama ndakaramwishe araza arantwara akimara kuntwara twaragiye turabana tukibana ubwo ngubwo akazajya ndeba akanyitegereza akambwira ngo ariko umwana wanjye uraziritse akimara kumbwira ngo ndaziritse ndamureba ndamutegereza ntabwo nambwiye ngo mama ntago mbize arangije nambwira ngo iyo mba nkigenda mba ngiye nkareba icyo nakora ariko noneho sinkishoboye kugenda ariko nawe akangirira impungenge y'ikibazo abona cy'uko ntarengaho arangije muri cyo akimara kumbwira gutyo hashize igihe ese fani gatoya aho kukugendera cyangwa se
mama ubyara nyego kurubyara mama yakukugendera yavugaga no gukora iki kujya ngiyabagenda abakugendeye kukugendera no kuvuga iki yashatse gusobanura iki ngo yakugira ngagende ajye kumvuza yagiraga ngajye kumvuza ajye kukuvuza kuko nawe yabonaga ari ibintu bidasanzwe rero avuga gutyo ariko nyine aravuga ngo sinkishoboye kugenda akimara kuvuga gutyo hashize gihe musaza wanje mukuru akazageza kunsura ariko adatumbyara we muri uko kugenda kwanjye ntago yigeze aza kureba naho nagiye ahubwo yigeze gihe batuma musaza wanjye aramubwira ngo unugaruka uzatuzanira iki umwana bari bimbwiye ndavuga ngo hoya ntago nsubira mu muryango barankubise umujyango kwa mama barambira ati ihangane mukecu byara mama arambira ati ihangane usange umujyango kwa papa wawe nibiba ngombwa uzagaruka nuko yambiye ndangise nyine ndagenda nsenzera famiye ya kwa mama ari bari umuntu aba mama ari kwa mama niwe wari mukuri wabo niwe wari imfura noneho rero ndabasezera ndataha mashije gutaha ndaza ngeza ngera mu rugo musaza njye avuga ngo reka noneho sigare ku muhanda ndebe ko bakumenya mukwagera mbona batangiye kujishinganya mukujishinganya ubwo ngubwo bibarebera ikibazo mugiye bakimara kunyitegereza musaza njye abona ko banyobewe akimara kubona ko banyobewe nta kindi kintu yahisakora yahisaza ahita ababwira ngo uyu ni umukobwa wanyu ariko papa umbyara yari yanyobewe na mukecuru ubyara papa wanje bose bari banyobewe ubwo ngubwo rero ababwira ko ari jyewe naye ndongera mbana na none nabo tukomezanya ubuzima nyuma y'igihe mwongera kubana nyuma y'igihe twongeye kubana dukomezanya nkomezanya na buki ubuzima ariko subiye nyuma gatoya kwa mukecuru ubyara mama yambaye hafi akazajya nyomora ibisebe nari mfite na ya magana ya mavunja niho nabikiriye yego noneho rero ubwo ndangije ndaza mbana nabo majije kubana nabo njyewe natangiye ishuri ndi mukuru hari igihe nabaga navuye inaha niga nkiva mu Bugesera iwacu ni Bugesera mu karere ka Bugesera umurenge wa Mayange umudugudu wa Gakamba akagari ka Gakamba umudugudu ni Gacucu yego naho ngaho navukije rero mamezanya nabo buzima mashya gukomezanya nabo buzima ubwo ngubwo nka bumwe nkajya kwa papa wanje ubundi nkabandi kwa mukecuru byara mama bijyase gihe data baza kuza kumukada ataza kuza kumubwira ngo hari ibintu ese Fani wenda gatoya kugira ngo uze kugenda witonze utubwire byose muri rusange mama ubyara mama na papa wawe baba hantu hamwe nawe baba bose muri Bugesera bose ba mbere babagi Bugesera ariko ubu ubyara mama ari mu Mutara ubu ngubu ntago bakihaba ubu yarimutse aba mu Mutara nibyo nashakaga kuvuga mbabwira ngo nabanye nabo majije kubana nabo umugore hari mama wari incuti nyine na mama wanje ambwira ati rero Fani ngwino tubane ariko nabwo ndi Bugesera turagenda turabana arongera ntagize ishuri bundi bushya yego aje kunangiza ishuri bundi bushya nazajya mva ku ishuri nkahura n'abakozi b'Imana ndi kumwe n'abandi bana bakambwira ngo ho uzakorera Imana kugeza ubwo natangiye kubwirwa ndi mu wa kabiri primaire bakambwira ngo nzakorera Imana rero ndi mu wa kane nibwo umukozi w'Imana wanyuma yambwira ngo nukuri ndakurahiriye Uwiteka Imana yampamagaye waho uzakorera Imana yego uzi ubwenge njyewe narigaga nkatsinda nari umwana uzi ubwenge none harambwira ati nukuri ntabwo uziga amashuri yawe ngo uyarangize bitewe n'ikimana igushakaho akimara kumbwira gutyo arambwira ngo nukuri uzi naza kuzakora itsa leta ariko ntacyo uzakora nuko yambwiye arangije amashije kumbwira gutyo ngo ntacyo nzakora narakomeje ndiga ngeze mu wa kane numva ishuri ritangiye kugenda rimvamo bijyaze gihe njyewe kwako hari imishinga yandihiriraga bakazajya nyine nabo banamfasha bakambwira tuko biri kose tuzakuba hafi uzige ubwo ngubwo rero maje kuba mu ishuri wa mama aza kuza kubabazwa nuko mvuye hehe mu ishuri umushinga wandihiriraga bitagahiga ubeho nawo urababara ishuri ndivamo gutyo mashije kurivamo ntangira akazi kwa mu rugo nyimara gutangira akazi kwa mu rugo nagatangira iwacu Bugesera
niho natangira akazi ko mu rugo nkimara kugatangirira mu rugo rero umujyana ndi kuburana amafaranga yanje kwako batari banyishyuye abanyashuri barafunze noneho mbona mituweli yanje insanze ku kagari nari ndimo mburanira ubwo hari ha muwe mwaka utangira akazi ko mu rugo 2015 nibwo nagatangiye ndagatangira mashije kugatangira ndagakora mbona mituwari yanjye sanze ko aho nari ndi kuburanira barambwira ngo imituwari ni yanze ndabwira ngo ni yanjye barambwira ngo noneho uyizihe ndabwira ngo nyizi ku kigo nkivuga gutyo numva ku kigo barimo barantumizaho bambwira ati ngwino usubire ku ishuri bakimara kumbwira ngo nza nsubire ku ishuri byaje kuza kuba ngombwa ko mbabwira nti nzaza amafaranga yanjye barayanyishuriza bakimara kuyanyishuriza ndababwira nti ntacyo ishuri ngomba kurigarukamo bapfuye kuva aho ngaho bakimara kunyishyuza amafaranga nahise mpamagara umukobwa w'inshuti yanjye ndamubwira ntishakira akazi i Kigali niko kwinjira i Kigali rero ninjira i Kigali natangira akazi ko mu rugo aho bita Kimisagara aho bita mu Kamenge niho natangira akazi ko mu rugo ndagakora mashije kugakora raho nageraga nkakora nkasanga ari akazi keshi nkaruha nkasezera narangiza namara gusezera nkagenda nkajya mu kandi kazi nuko narimbayeho yego ubwo ngobwo ndangije mu gihe ndi gukora akazi ko mu rugo nza kuza gukorera mama w'umwaje Pere mugiye ndi kumukorera ntaza abakozi b'Imana njye nabaye kwa kundi kwa Shamara Minadabu na Dawide twaturi gukora turi abakozi batatu b'abakobwa njyewe ndera umwana ubafite nabo akandi kazi bashinzwe babasama bushabara mubwira ngo hano hari umwana Imana yavuzeho yamubwiye ko azayikorera none rero bamuzana azana muri babakobwa be babakozi bandi barebare arangije bakimara kumugira haravuga ngo ntabwo ari we niko umukozi w'Imana yavuze azana wakara ati ntabwo ari we aravuga tusigaye n'umuzama ati ntabwo ari we bazana mu bana be aravuga ati ntabwo ari we akimara bakimara kumubwira ngo ntabwo ari we yaravuga ati noneho reka njye kwihagarika kimara kuvuga ngo agiye kwihagarika yahise asohoka arambona akimbona byashe kuba ngombwa ko ahita asubira inyuma asubiye inyuma ahita ambwira ati ngwino hano ndagenda arambwira ati umwana muhe ni mabusha wawe ndamumuha arangije arambwira ati umva ko Imana ngiye imbwiye kugiye kuzayikorera aje bwa mabusha ngo uyu mwana bigiye kuba ngombwa ko ava hano ariko nahava ntihazahorera n'iki n'Imana ico gero ndi muri ako kazi nari fite telefone ibamo muri kade nkazajya numva indirimbo za Tewo ari wa witwa bose babireba nabaga ntari mu kazi yende umwana ntamufite nkicara nkazumvira namara kuzumvira bikaza kuza kuba ngombwa yuko fashwa ubwo narangiza abangiye gusenga nkajyana rimwe nkajyana nabo rimwe na rimwe nkajya gusengera mu cyumba cy'amasengesho nagirayo Imana ikamvuga ibintu byiza ikambwira ngo nokuru giye kuzankurira munsi mwe rande buve kuri wa mama ndataha ari mama w'ishuti yanjye ndambwira rero akazi karananiye arambwira turashaka ko bari akazi keshi uze ngwino nkurangira kandi kazi ku musilamu naragiye ngeze ku musilamu nahageze saa moya zuzuye nsanga bamashije guteka barambwira ati iyo tugiye kurya ubugari twicara duhinya amaguru ndamubwira nti nzabyiga ntabwo aka kanya nabishobora barambwira ati sawa ntacyo ndangije tujya kuryama tumashije kujya kuryama ndabyibuka saa yine zuzuye z'ijoro najya kubona umva parafo iratigise iri kubita yikubise ikimara kongera kugaruka kongera kikubita numva ijwi rimbwira ngo akazi wakoraga kararangiye njira ubwoba bwa mbere irongera iri kubita bwa kabiri none n'ubwa gatatu nabwo iri kubita ubwa kane nibwo navuze ngo yewe mana we ntabara mabusha arabyuka akimara kubyuka na bose baraye twaraye twicaye ariko ijwi rikinzaho rimbwira ko akazi nakuraga karangiye ndabyuka bucyaye nsazerera mabusha ndamubwira nti rero uko biri kose akazi bishoka kuba kananiye ngenda tashye namubwiye ko ntashye subira kuri wa mama w'ishuti yanga ndamubwira nti rero akazi karananiye arambwira ati se bikakumanije iki nti ntago mbize ndamubwira ariko numvise ko hari abarokore basenga isinze kibazo gihari birashoboka ko kwako namashije kumenya ko data umbyara yari yamashije kuntanga narajyaga mbimenya bajyaga babimbwira ko data yantanze se wabimenye mu buhe buryo ko data yagutanze bene data shuti z'umusaraba naje kubimenya mbibwiwe n'abapfumu abapfumu nabo barareba abapfumu nibo babikubwiye kandi nibo bamanjije
none ni gute fani ni gute abapfumu bakubwiye ibintu bakubwiye message yuko bakuroze cyangwa se bagutanze kandi abapfumu tuzi katari imbaraga z'Imana jewe impamvu sinari nagakijijwe icyo gihe sinari nakijijwe wabimenye utarakizwe nabimenye ntarakizwe okay ubwo nagize ngo wajyaga mu bapfumu oya nabimenye ntarakizwa yego niyo mpamvu mvuze ngo nabapfumu barareba ahubwo tumenye iki Imana yavuze twese ntago ariko tuvuga ngo dukorera Imana hari izindi mbaraga zishobora kuba zaba zikora njyewe ndabihamya nk'umuntu wabibonye byageze igihe impamvu mvuze ngo nabapfumu barareba nigeze kujya Burundi njya si Burundi kaje nabwo nabaga ikigare nari mvuye mu kazi kwa mu rugo nki Burundi mashije kujya ari Burundi umupfuma arandeba arambira ngo mwana wanje ngo dore so yarakwangirije ni kwa yambiye akimara kongira ngo data yaranyangirije ndambira ngo yanyangirije mu buhe buryo arambira ngo dore ya gusangije nabo bita abakuru arambira ngo yaba byabaga ukaba warazanye itakaji wanyu mba nakuvura ugakira okay umupfumu yakubwiye ko bagutanze mu bakuru ese yabikubwiriye he mwahuriye he yarabikubwiye mu buhe buryo se mwari muhuriye mu nzira rugiye kumureba araje kubureba byagenze gutubwira ngo abikubwire tubwire mu magambo maremare okay ikintu ushaka kuvuga ni iki ngiki nki Burundi nagiyeyo hari abantu bari bariyo twaracumbikiye mu nzu ya mama noneho Murano umukozi w'Imana arambira ngo hari igihugu ugiye kuzajyamo ariko nabwo sinaye nagakijijwe arambira ngo hari igihugu ugiye kuzajyamo kandi nta familia yiwanyu iriyo nuko yambiye arambira ngo kandi nubwo bwose utarakizwa ngo hari indoto ugiye kuzajya ugira ngo izo ndoto numara kuzibona uzajya i Burundi ndangije ngi Burundi majije kugerayo nakiriwe na ba bantu babaga mu nzu ya mama ariko nabwo ntago narinzi karibo ndi buhure nabo nge nagiye ntazi ko ndi bubonane nabo mba mpuye nabo abari babanyakira bakimara kunyakira byaje kuza kuba ngombwa ko mbana nabo ariko mbana nabo bafite ababyeyi nabo barazanya abagore barambira ngo rero uzabe aho wumva ushaka n'ababyeyi bacu uzababeho njya kwa rero ku cyacuru umwe wabyaye muri bamwe babo bahungu niwe wandebye ambwira icyo kintu akimara kumbwira hashize igihe ndataha majije gutaha ndaza nicaza papa ndamubwira ngo papa niweho wambyaye arambwira ati nibyo ndamubwira nti ngiye musubirishamo niweho wambyaye arambwira ati nibyo akimara kumbwira ngo nibyo ndamubwira nti none wambabarira ukankura muri nyabingi wancizemo Saza wanje yarahari akimara kubyumva yarumiwe maje kumubwira gucyo ndamubwira nti rero ubu tuvugana nubwo bwose wantanze njya makuru nk'abanyafite nyemerera nimba utagomba kubikora njya wanigiriye ikigare nuko nahise amubwira maje kumwanga njya nigiriye ikigare ntabwo uzongera kumbona ukunde ndamubwira ngo amaso yanjye ntabwo azongera kukubona ukunde ndacya nanjye umurambo wawe amaso yanjye ntabwo azongera kuwubona ukunde nuko namubwiye nyimara kumubwira gutyo byashe kuza kuba ngombwa ko bucya mu gitondo none ngaruka kuri tape ya kabiri ikigari yari tape ya kabiri iyo tape niyo niho nahise nza nkorera umusiramu biza kuza kungenda cyara gutyo bimaje kungendekera gutyo nibwo nahise mfata inzira yo gukizwa nahise mbira mama ndamubwira nti rero kuva nkijijwe unyemerere ngiye kujya kuri aba barokore numva ko basenga baze kuza kunsengera arambwira ati ugenda uragisanga basenga naragiye nsanga ahantu hari cyumba cy'amasengesho kiyobowe n'uwo bitaga pasteri Seremani nsanga niwe ukiyoboye ndinjira ndanje ndasenga imana imbwira ko nukuri ariyo yanzanye abakozi b'imana barata sorry ukiraho nga uwo pastor Seremani wayoboye icyo cyumba uyu munsi wa none ni umuntu ki cyangwa se yakiyoboreraga he yari umuntu ki yakiyoboreraga ahantu mu Gatare ubwo ni mu murenge wa Nyamirambo okay niho yakiyoboreraga yego njyasayo irambwira ngo nahangaha manjije kukuzana niho nje kugutoreza ariko nzaguha adresse nuko imana ajya imbwira
noneho rero mu gihe noneho turimo dusenga imana itegeka amasengesho y'iminsi itatu iravuga ngo hari icyo ushaka gukorera umwana wanjye abakozi b'imana twarafatikanyije barayakora tujye cyatangira nyabinki ziba ziratangiye zirivuze ziravuga ngo twari 70 ngo turi 77 n'abarindwi barasibasa ngo mwoherejwe nande ati twoherejwe na se nuko zivugiye zimaje kuvuga ngo twoherejwe na se byashe kuza kuba ngombwa yuko bazibwira ngo nimusohoke uyu ngo yamaje kuba umwana w'Imana zirasohoka zaravuze zarivuze watubwira gato uburyo zavugaga mu buhe buryo zavugaga mu ese zivuga mu buryo bwo kabantu bavuga bisanzwe cyangwa ari ubundi buryo zivugamo zamvugiragamo nk'uko nyine umuntu usanzwe nk'uko ago avuga yego zikivuga bakazibaza ngo turuka he zikavuga ngo duturuka kwa se barashe baza ngo hari uruhare yaba yarabigizemo acerekare ka bamuduhaya akiri mutoya bavuga ko ari we uzatubera umugore cyangwa se akatubera insinzi noneho barasibwira ngo nimusohoke ubu ngubu ntabwo akiri insinzi yanyu zirasohoka ku munsi wa kabiri n'ubundi hasohoka mizinde ku munsi wa gatatu hasohoka nibwo iyo bita rutare yarivuze ati njye nitwa rutare ariko noneho nabuze aho njya kandi mwamvunaguye barazibwira ngo subira aho wavuye ziravuga ngo nukuri ngo mva ngo ndagenda ngo ningera kuri nyabarongo ngo ndakoresha impanuka nuko rutare yavuze iyo niyo rutare Nerisihagarariye. Niyo ya nyuma yari sihagarariye yagumyemo. Eh. Niyo yari diamond ya nyuma ya 77. Eh. Okay. Iravuga ngo ntabwo ndi busohoke ni nasohoka ndakoresha imanuka. Zikimara kuvuga ikimara kuvuga ngira koresha imanuka byasha kuza kuba ngombwa yuko ku munota wa nyuma iravuga ati noneho ndasohotse ariko ise ndamwica. Rero ikimara kuvuga ngo datangira mwica barayibwira ngo genda umufate kuko uyu mwana nta ruhare yigeze abigeramo nuko data arangije aza kuza gupfa ese Fanny urumva dukurikije uburyo abanyamasengesho basengaga babwira bari kwirukanamo bakayohereza ngo genda si nkaho bayihaye rugayo kugira ngo ijye ku mubyeyi wawe kuko kwa ko nanje nta ruhare nari mbifitemo niyo mpamvu bagize ute bavuze ngo genda ufate uwatumye amera gutya nuko bazibwiraga yego nuko nguko bayibwiye iragenda ifata data papa aba arapfuye yapfuye mu kwa karindwi retariki 14 z'ukwezi kwa karindwi barankamagaye barambwira ngo wegwe rumaje gucya amasengesho twayarangije atubuso tuvugana amajije gupfa bakimara kuvuga ngo amajije gupfa ikintu nababwiye narababwiye ngo nimumushyingure bakimara kumushyingura barambwira ngo none ko atumaje kumushyingura nta kuntu wasa ukaza gukura ikiriyo ndababwirani rero ngiye uko mwamushyingwe nari n'ikiriyo niko ntazagikura ariko hagati aho ngaho nkaba nari mfite amakuru avuga yuko Imana ikaza yajyaga imbwira ati nukuri iso namara gupfa ntuzajya kumushyingura se cyane nabikoreraga nuko nandi kuri kondisiyo y'Imana imbwira ko data ntagomba kujya kumushyingura Imana yari yakubikubwiye binyuze mu bakozi b'Imana irambwa ati dore so arapfuye ariko ntuzajya kumushyingura yego ubwo niyo kondisiyo nagenderagaho bambwira ko ikiriyo kibagiye kugikura bagikwe ku munsi wuhari ku cyumweru ndababwira nti n'ikiriyo nimugikure baragikura baraje baramwe ngo none ko tumaje gukura ikiriyo ntabwo waza kunywa umuti wamara kunywa umuti utazabura urubyaro ndababwira nti urubyaro ni iyambatuye niyo nindubura niyo nsajya kubaza nuko nababwiye ariko nsubiye inyuma gato cyacu byara mama yaje na gushingura data abasaba saza banga tukuke manira jana taja gushingura se baramubwira ngo hari jambo yasaza abwiye data yamubwiye yuko napfata saza kumushingura rero ico gihe muri ico gihe bakimara kuvuga ko ntazaza kumushingura niko kore nari nasaza mbi umubwiye data yari nzapfa ntazi amaherezo ye tutanaherukanye urumva Fani urumva ko rero usibye yuko abakozi b'Imana bakubwiye ko utagomba kujya gushyingura so ukubyara n'ubundi biragaragara ko wari wamubwiye kutazamushyingura kandi wabimubwiye mbere n'ubundi utarasengerwa yandi magambo n'ubundi nibyo wari ufite na mbere ntagaruka kubera abakozi b'Imana babikubwiye
no kuvuga ngo njewe ibyo kwa ko papa njewe bitewe nda nagahinda nari mfite no kwa ntari nanagakizwa najyaga mubwira ko ntazamushyingura se cyende cyende cyatumaga mbimubwira numvaga nyine bindimo nkamubwira ko njewe ntazije nkanamubwira ati njye ntago nzigera nkushyingura bitewe yuko nandi utankuyaho narinde ese fani wabitewe niki kugira ngo ugaragaze ko utazashyingura so mu myaka ya kera gucyo yari yaragukoreye iki mu buryo kuko wadutaramenya nubundi icyo muri make wadutaramenya icyo nubundi ko yakuzinze wadutarabimenya wabitewe niki kugira ngo ugaragaze ko yase uvuge ko atazagushyingura unabimubwire mbere yuko abakozi imana babikubwira no kuvuga ngo nico ajya nkimara kumenya ko nyabi mama nkimara kumenya ko data yampaye nyabinge nkimara kubibwirwa nuwa mupfumu nibwo nicaje data mubwira ayo magambo mubwira ko ntazigera mushyingura nari mashishe kubimenya yego rero ngiye ngo ngiye no gusenga ndakishijwe nabwo byongera bigaruka mu bakozi b'Imana Imana imbwa ngo ntuzajye gushingura so kuko urugendo ku buzima bwawe rurabanye yego nico rero si kintu cyatumye mbimubwira nuko nubundi niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo n'abapfumu barareba n'abapfumu barareba okay kandi ikintu nshaka kuvuga impamvu vuze ngo n'abapfumu barareba burya ikimana yakuvuzeho nico kizabacyo cyangwa se ikimana yaguteganyirije nico uzabacyo dindira icyo uwiteka yaba yarakuvuzeho no kuvuga ngo rero Imana nubundi yarizi ko mu gihe gisa nk'iki ngiki nzayikorera yarizi ko mu gihe gisa nk'iki ngiki nzaba nkiri kumwe nayo icyo nashatse kuvuga no kuvuga ngo Imana ijya kumbatura mu byukuri kankura mu bata bwa shitani njya uganje nta ruhare nabigezemo ahubwo kiratsanyira ingabo ubwe ne wampamagaye tangaya bo efosha kuwa mando tangaya bini kuta ya monde kide zomeni fodarai uwiteka la yasimini fo nukwerasi yuko mujaji sangi chingichi harabo nzaja sahubu tunga yuko na shitani afujira mubano njewa zomeni kuta ya bonewu haya mando gorori maniri kumgira ngwa mujaji sangi chini kwa gosi jihaji kwa meye aliku uiteka zabano tangaya bonetai zimeni watangu ya mando na sansoma mani rimira mgira ngomgira banu wase mwakuhari mani tabara aliko zomene fodarai na sansomeni itabaru wafuga nyenayo ikandi nanone itabaru uzineza ko azaji kora mjachita sandu amen nuko itakari mamgira arimara mgira ngo nukuri ikanda rashe ntabwo acecetse arimara mgira ngo nuko gwasi bihabigwa yabagenzi mane rimira mgira ngo nukuri ramanutse nuko gwasi ari bihabiruhije ije kureba abo yavuganye nabo amen nabwira buri muntu wese uzi kwavuganya n'Imana akaya namubwira ngo akora Imana ubikunze shuti y'umusaraba weho unyumva kuri TV Irembo ryera nakubwira ngo nukuri unyemerere wumve ko Imana icyo yakuvuze kizasohora ikindi kandi Imana ikaba yarampaye message ima message muri Samweli wa mbere ibice 16 iyi message Imana yarambwiye ngo nzayitanga kuri buri muntu wese usanyumva haravuga ngo Samweli atoranya Dawidi ngo abe umwami umurango wa mbere avuga ngo bucaye uwiteka abaza Samweli ati uzajyazahe kuririra Sawuli Yesu nashimwe ngo uzajyazahe kuririra Sawuli n'igihe Samweli yarari kuririra Sawuli ariko nyamara mu byukuri Imana sinazi kijya gukoresha Dawidi arangije aramubwira ngo uzajyazahe kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli ngo uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesaya w'i Betelehemu niboneyayo umwami mu bahungu be Samweli Samweli arabaza ati nagenda nte
kwa Sauli nabyumva azanyica. No kumurongo tujeje kumurongo wa kabiri. Aravuga ngo nabigenza nte kwa Sauli nabyumva azanyica. Ete cyane gihe Uwiteka ajya gutoranya Dawidi. Cyane gihe Imana ishatse gutoranya Dawidi. Rero Samweli arangije tutajya mu magambo menshi Imana ibwira Samweli ukuntu azabigenza n'uburyo ki azagenda inamubwira ko agomba gutwara inyana y'ishashi akavuga ko ajya gutambira iki Uwiteka akimara kuvuga ko ajya gutambira Uwiteka nibwo Samweli yahagurutse aragenda akimara kugenda ariko dusimbutse gato ku murongo wa 11 tukiraho ngaho umurongo wa 11 niho tugiye nanone gusoma ngo Samweli abaza Yesayi ati abaza Yesayi ati abana bawe ni aba aramusubiza ati hasigaye umuhererezi ariko aragiye intama Samweli abwira Yesayi ati mutumire bamuzane kuko tutari buje kurya ataraza 12 ngo nuko aramutumira amujyana mu nzu yari umuhungu w'insobe ufite uburanga kandi w'igihagararo Uwiteka aravuga ati haguruka umusukeho amavuta. Yaramubwiye ngo nahaguruke amusukeho amavuta. Ngo umusukeho amavuta niwe uwo Samweli ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukaho imbere y'abakuru be uhereye ubwo Uwiteka akajya aza kuri Dawidi cyane nuko Samweli arahaguruka asubira Ramu. Nshuti bavandimwe byageze ubwo Samweli ahaguruka asubira Rama. Akimara gusubira Rama ni ukuvuga ko urugendo yari afite yari arushoje. Ntabwo yigeze agenda urugendo afite atararusoza. Imana y'amahoro ikomeze kubana natwe. Amavuta. Iyo meshaje niyo Imana yampaye. Mbabwira ngo dusenge kandi dusengeshe umwuka iteka. Mbese niyihe mpamvu Samweli yaba yaravuze ngo Sauli nabyumva ari bunyitse. Niyihe mpamvu yari afite nuko nuko Samweli wimitse Sauli ari nawe n'ubundi wari ujya kwimika mbe Dawidi hari harimo ikibazo gikomeye ariko nkababwira ngo icyo tuzi cyo nubwo rwose Dawidi yaba ari mu ishyamba icyo Imana yamuvuzeho ni ukuri nako gikora izagikora. Imana yahabwe umugisha kuko ariyo ibikwiriye. Rero njyewe mubona aha ngaha ni ukuvuga ngo nahamagawe mu gihe kigoye mpamagarwa mu gihe njyewe ubwanjye ntarinze ariko mbashishikariza mbabwira ngo mwebwe mumbona cyangwa se mwebwe murimo munyumva mbabwira ngo mureke dukore ari Imana mu kuri no mu mwuka. Ubu ngubu rero nkaba mbabwira ngo kandi muri icyo gihe nkorera Imana nabonaga Imana itazasohoza ibyo yavuze ariko hari ibyo yashohoje nabonye hari n'ibyo yego ntarabona nkabacima Imana mvuga ngo ahijya ajashe ikora nukuri ndayishimiye Imana ibyumvire mu gihugu cyo mu ijuru mbabwira ngo nukuri naho ubutaha mbabwira ngo nkomeje urugendo rwo gukorera Imana data wa twese. Yego, mbere y'uko usenga cyangwa se dusoza uracyari kutubwira byinshi cyane iby'Imana igende gukoresha ndetse ndetse n'ubuhamya waduhaye kandi bwinshi. Bene data bari ku mpande zitandukanye nk'uko mbona mbabwira kukarago murahazi aho Imana yagiye ibasubiriza ibisubizo byanyu. Benshi bari bafite amasezerano y'Imana menshi yasohoye ndetse n'abandi bakiriho batarasohora amasezerano atarasohora ariko barakizeye Imana ko bizasohoka kandi Imana niyo nkuru kandi Imana irashoboye. Fani, ese ubuhanuzi Imana y'ubuhanuzi yawe ikora ute? Iza gute?
uyibarizwamo mu buhe buryo impano yawe y'ubuhanuzi. Okay, impano yanjye y'ubuhanuzi no kuvuga ngo mvuga ivuze njya kubona nkabona nkumva nk'ijwi rirambwiye ngo bwira abantu ibi n'ibi n'ibi nkababwira ngo nimwumve ku Uwiteka Imana imbwishye. Amen. Nuko nguko impano yanjye ikora. Amen. Ntago nigeze mvuga itavuze no kuvuga ngo njyewe iyije ndabyumva nkamenya ko Imana ije. Yego. Narangiza nkavuga ngo narangiza nkahita mvuga ibyimbwiye. Tanga yabo efosha kuwa mando. Amen, amen. Aya ene sansoma. Mani nimirambwira ngo dore imvura iraguye. Ariko nubwo bwose iguye. Imana iri kumbwira ngo hariho abafubiswa rwose. Aya wacuti z'umusaraba. Cuti bavandimwe. Nkababwira ngo nubwo bwose imvura iguye. Nkababwira ngo nukuri mujye mutayabonefo. Mujye namubwira Uwiteka. Abadafite imitaka mubona imitaka. Amen, amen, amen. Kanda bahihema rwose ritazigera riva kuko imvura iguye ni imvura y'amahindu ni imvura zomene fodarayi keretse Uwiteka wenyine ni wo kuyihagarika aho twebwe nk'abana b'abantu ntabwo twashobora kuyihagarika. Amen, amen. Nkababwira ngo n'ibihe bigoye ariko n'ibihe nanone Uwiteka atahemye atigeze ahwema gukorera abantu. Amen. Mbabwira ngo rero njya gutera agakorasi nsirimbira Imana. Amen. Mbabwira ngo mbabwira haraho Imana yankuye ngo niyo yimikanga Imana niyo yimika ikura abami ku ngoma ngo ikimika abandi yakuya Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimikanga Imana niyo yimika niyo yimikanga Imana niyo yimika ngikura abami ku ngoma ngo ikimika abandi yakuya Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimikanga Imana niyo yimika niyo yimikanga Imana niyo yimika ngikura abami ku ngoma ngo ikimika abandi yakuya Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimikanga Imana niyo yimika niwe wimika Gitare niwe wimika ngakura abami ku ngoma akimika abandi yakuya Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimikanga Imana niyo yimika. Amen, amen. La kita ya sobenehwa. Amen. Tangu ya somene fodarai niningiwa ya sosebone kuta haya mando gorori ya niringa bakababwira ngo ribine taya mando ni Imana iri kumwe namwe zemene watakuwa haya mando gorori ya akababwira ngo n'Uwiteka Imana ibakunda yasomena fodarayi ikababwira ngo yamwe yamwe yasimini fosha kuta ni Imana somena tayi ibabungabunze ikababwira ngo somena fo abihana somena takuwa mando nimwihane nimwihane zomena wataya ikukumuvuraje ikandi utembanya byinshi ritaya simini fo aya mando gororia nyiringa bakababwira ngo umuvu utambanya byinshi akababwira ngo zomene watakide ndaya misihane yasimini fo enataya mando abashura nibihana yamene tayi n'abandi bakora zomene fo ibyo Uwiteka adashaka akababwira ngo nimwihane kuko araje vuba akababwira ngo yemwe mujya mwibwira yuko urupfu yazimene fo ataya mando zomene fo darayi akabwa ngo muvuga katinze ariko akababwa ngo nukuri ntago urupfu rutinze ratinge yazimene fo shakuta ya mando akabwa ngo ariko hahigwa bari muri we ko kawanga bagiye kuza kubana nabo akabwa ngo ni Imana semene fo darayi ibanye na hamwe akabwa ngo kandi rabarengeye ko kari Imana iri kuvugana namwe. Shalom. Shalom, shalom. Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri nubwo abantu babyirengagiza cyangwa se batabyitaho ariko mu gikuri kandi Imana irutuvugisha mu gihe cya buri munsi kandi Imana turayumva isaha n'isaha umunota ku munota amasegonda ku masegonda. Imana umukozi w'Imana Imana igumisha cyane iyi mpano yawe irakomeye cyane kandi ntabwo isanzwe n'Imana ikoresha ni byinshi cyane dukurikije n'ubuhamuzi cyangwa se ubuhamya ufite mu ufite bwose waduhaye nubwo ndagira ngo mbwira ngo abantu bakurikira hano ngaha ntabwo ari ubuhanuzi ntabwo ari ubuhamya bwonyine afite bwinshi cyane nuko yabigabanyije mu bice kugira ngo tuze kugira ngo abandi bakurikire niba ushaka gukomeza kuzabwumva uze kwandika muri comment uvuge ngo
Ah, fani ukomeze utuganize byinshi cyane kandi uzakomeza utubwire byinshi cyane uzashobora kunyenda kumwumva kandi afite byinshi cyane. Arahari arateranira muri mu itorero rya Apple mu Rwanda ateranira aho bita mu miduha cyangwa se mu Rugarama ushatse kumubona bahamusanga cyangwa se kindi ushobora kutageza ari bo bahe nimero za nimero ze agiye kuzitanga mu kanya uyu mukeneye wamuhamagara cyangwa se waganira nawe akagusangiza byinshi cyane akakubwira byinshi cyane mukaganira cyane kuko Imana ivugira muri we kandi afite ubuhamya bunini cyane bukomeye afite n'ubuhamya bwiza cyane hanze avugwa neza ntagari umupagani n'umukristo atakishijwe akunda Imana murakoze cyane afani turi gusoza ndagira ngo usengere abantu bose badukurikira hano ngaha Mana data wa twese mana murange simwisa turagushimye turaguhimbaje akanya nka kanga katuri imbere yawe hari bashe barimo batwumva esho ti nabavandimwe abahanzu ndatsa naba mu Rwanda data wa twese turasenze nyemerara no baho umugisha wawe kandi natwe utadusize rwose mwisi na cya Yesu kwamaze kutuma ngabungira ubuzima kukwabwisha no kwabukeye data wa twese udutabare kukaraho ko dutabara ndasanza mvuga ngo data nyiri ngabimana abari bahuganza ubutatu butagatifu imana n'umwana n'umwuka wera abari byo biganza mwisina cya Yesu ngo akomeza kubana natwe umunsi ku munsi iminota ku minota ari ishoro n'amanywa ubitaka turagushimye komeza kwera no gukiranuka ngo kuri Imana isumba byose Amen. Mukunzi w'Irembo Gera TV umunsi kundi ho rudukurikirana umunsi kundi kandi udukurikirana byinshi tugushyiraho tukwereka inkunga ikomeye cyane n'amasengesho komeze dusengere maze uyu murimo komeze waguke muri byose inkunga yawe irakeneye amasengesho ndetse niwege kujya ukora subscribe mu gihe ukurikira inkuru cyangwa se ukore share ku bandi bantu kugira ngo babashe gukurikira ikimana ivuze ko abantu bose bakeneye kumva ikimana ikuvuga mu gihe cya none barabikeneye kandi birakwiriye ko abantu babyumva gerageza ukore share comment and like maze tubashe gukomeza kunyurwa nibyo uduha cyangwa se bigaragara ko udukurikira kuriranye nureba inkuru ugerageze ushyire comment nawe ugaragaze ko wari kumwe natwe kandi wadukurikiye Imana igumishe cyane turagukunda fani Imana igumugisha nawe murakoze yego naho buta tuzongera tugusure murakoze Imana ibaho umugisha nimero yawe ni 0781 71 526 2 murakoze cyane Imana ibaho umugisha cyane turabakunda Amuherereye hose. Namwe murakoze. Imana amahoro ibahumugisha. Amen. Namwe nabanye namwe mugira umunsi mwiza murakoze. Amen.